Yesu ashimwe cyane bakundwa b'Imana isumba byose, mwaramukanye Imana mu izina rya Yesu. Turashima Imana rero ko twongeye kugaruka kuri gahunda yo gusoma Bibiliya, umusomyi wa Bibiliya. Uyu munsi rero muri kumwe na Pastor Alain Kamanzi. Tugiye kubabwira incamake y'igitabo cya Esteri. Ni igitabo cyiza cyane, ni igitabo kirimo ibintu bikomeye, igitabo kirimo imirimo y'Imana yagaragaye mu Bayuda mu bunyagano bwa Babuloni, ni amateka akomeye kandi arimo n'ubuhanuzi bwinshi. Igitabo cya Esteri rero kigizwe n'amachapters 10. Gihera rero ku birori by'umwami Ahasuwerusi, umwami witwa Ahasuwerusi. Ahasuwerusi rero ni umwami wumvaga cyane ibintu, wari ufite kumva ibintu, washyiraga muri logike. Noneho igihe gikwiriye, urumva ko igice cya mbere kitwereka uburyo ki yacyuje ibirori, arimo agira ngo yerekane umugore wiwe, ubwiza bw'umugore we mu bantu bose, mu bihugu byose yayoboraga. Byari ibirori bikomeye cyane mu mateka y'Ubumedi n'Ubuperesi. Arangije atumaho umudamu wiwe, atumaho umudamu we kugira ngo amusange. Ibyo bisanga mu gice mu murongo wa cumi, ku murongo wa cumi, igice cya mbere, umurongo wa cumi ngo: nuko ku munsi wa karindwi umwami anezeza umutima na vino, ategeka Mehumani na Bizita na Haribona na Bigita na Abagita na Zetari na Karikas inkone ndwi zaherezaga umwami Ahasuwerusi ngo bazane umwami kazi Vashiti imbere y'umwami yambaye ikamba, kugira ngo amurikire abantu n'abatware ubwiza bwe, kuko yari umunyaburanga. Urumva nicyo yari agamije, ashaka kubereka ko afite umugore mwiza, umugore nawe amubera ibamba. Ku murongo wa 13 sinshaka kuwasoma cyane, niho nizo nkuru ziri muri iki gice cya mbere. Maze igice cya kabiri, kubwo noneho igice cya mbere byarangiye, Vashiti yanze, amaze kwanga bibabaza umwami, nuko nyine urumva urabyumva ahita amusenda. Biba ngombwa ko ku murongo ku gice cya kabiri haza noneho umwami abwira izo nkoni ndetse n'abandi bose bari babishinzwe, kugira ngo bashakire umwami mu bihugu 127 byose, bamushakira abakobwa bagira ngo bakore selection. Muri iyo selection rero niho haje gutoranywa, aha turabona gutoranywa kwa Esteri abe umwamikazi. Simbitindaho, nuko turakomeje, nibyo bivugwa mu gice cya kabiri. Ugeze ku murongo wa 21, igice cya kabiri, ngo Moridekayi ahishura inama z'abagambaniraga umwami. Ni ukuvuga ngo muri iyo minsi ubwo Moridekayi yajyaga yicara ku irembo ry'ubwami, ku murongo wa 21, abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga urugi, Bigitani na Tereshi, bararakara bashaka kwica umwami Ahasuwerusi. Imigambi yabo imenywa na Moridekayi, nawe abibwira umwamikazi Esteri. Esteri aherako abimubwirira umwami. Barabigenzura basanga ariko ko biri, abo bombi babamanika ku giti, maze ibyo babyandikira imbere y'umwami mu gitabo cy'ubucurabwenge. Ariko Moridekayi ntacyo byamumariye, ariko igihe cy'Imana cyari kitaragera. Igice cya gatatu rero kiravuga kuri Moridekayi asuzugura Hamani, nawe ashaka kurimbura Abayuda. Urumva Hamani yateze umutego umwami, barema igishushanyo
I mean baravuga bati asaba ko aba umutoni ku mwami ahabwa nuzenya impeta y'umwami ku buryo noneho uwago abantu bose bagombaga kumwunamira ngo hanyuma y'ibyo umwami Asuwerusi akuza Hamani mwene Hamedada umwagagi amugira umutware mukuru intebe ye ayiha icyubahiro ayirutisha iz'abatware bose bahakanywe. Rumva ngo aha aba bahakanwa ni ukuvuga guhaka abo abahakwaga ku mwami. So rero uyu rero bamuhaye butamwiyongeraho na ngenda ashaka no kwiha ikindi cyubahiro kirenze ku buryo yavuga ko utazamupfukamira agomba kwicwa. Nuko rero yaje kwiyenza kuri Mordekayi, Mordekayi ntiyamupfukamira. Izo nkuru murazizi. Ku gice cya kane, Abayuda barizwa n'itegeko ry'umwami babwira Esiteri. Ni ukuvuga ngo muri iki gice cya gatatu byarangiye noneho kubwa rankine cyangwa se inzika yagiriye Mordekayi yahise abigira mu Bayuda bose atega ko apanga umupango wo kuzica Abayuda bose. Nuko rero babimenye Abayuda ku gice cya kane barizwa n'itegeko ry'umwami babibwira Esiteri. Urumva baramusinyishije umwami ibintu atari yanateguye atari anazi. Nuko ku murongo wa cumi ku gice cya kane Esiteri yihara yemera guhakirwa bene wabo. Mwibuke ko aha ngo yari amaze iminsi 30 umwami yaragiye mu bwiherero. Iyo yajyaga mu bwiherero mu mwiherero we nta muntu wagombaga kumusanga atarava mu mwiherero niyo yaba ari umugore we. Iyo wamusangaga atagutunze inkoni igihe cyabaga ari urupfu, kereka iyo yagutunze inkoni nibwo wabaga wakira. Nuko rero igice cya gatanu Esiteri ararira ararikwa umwami na Hamani. Rumva iha bahise Esiteri yahise amubwira Mordekayi amubwira excuses afite yuko igitegeko ari ukupfa. Mordekayi aramubwira ati niwirengagiza ibyo, umurongo wa 14, nta kizabuza Abayuda gutabarwa kandi wowe uzapfa n'ab'inzu yawe, ntuzagire ngo ni wowe wenyine uzasigara niba twica. Yesu ashimwe cyane. Ariko Esiteri ariyezura afata umwanya aragenda, amaze gusenga agenda yegera umwami Asuwerusi. Nuko rero atumira umwami ndetse na Hamani kubw'impamvu zo kugira ngo agaragaze ibibazo nuzenya Hamani yateje. Umurongo wa 9 Hamani ashinga igiti kumanikaho Mordekayi. Igice cya gatandatu kitubwira uburyo ki umwami yamenye ko Mordekayi ari we wamuburiye. Amaze kubura ibitotsi yaje gusaba igitabo cy'ubucurabwenge kugira ngo bamushakire ibitotsi. Abasomyi b'ibitabo nibo bamwasemura ibitabo, agwa kuri icyo kintu cy'uko Mordekayi yamutabaye yamusovye ubuzima bwe. Igice cya karindwi kitubwira uburyo ki Esiteri yahakiwe ubwoko bwabo. Hamani aramanikwa. Urumva rero aha habayeho kugira ibihe byo gusenga, iminsi yo gusenga itatu. Baratuma nabo Abayuda basenga iminsi itatu biriza ubusa basenga. Noneho ku gice cya karindwi aho niho byasobanukiye ibyari imigambi yo kubica igarukira abangaba abantu uzenya ba bo kwa Hamani. Igice cya munani Mordekayi atangira gukuzwa iteka ryo kwicwa kwica Abayuda rikuka. Ni ukuvuga ngo Mordekayi atangira gukuzwa. Aha nibwo bari ibya Mordekayi amaze bamaze kumushimira bamaze bya bindi ntuzenya Hamani amaze gutahugwa nibwo yategetswe
kukorera ibyo umwami akunze umwami akunze kubaha abikorera Moridekayi. Igice cya cyenda kitubwira uburyo ki Abayuda bica abanzi babo, barihindukiriye abanzi babo, kuko Moridekayi yahawe ubutware bwo kwica abanzi babo. Abishushanyi baraba abanzi babo bishushanyi, aho Abayuda bakundaga kuba bari 500 ndetse n'abahungu 10 ba Hamani bose baricwa, ndetse hategekwa ko bamanikwa. Moridekayi umwami Ahasuwerusi yasabye Nozu madami we icyo yabukorera, avuga ati ategetse ko bamanikwa, bamanika abahungu ba Hamani bamaze kubica bose, bakamanikwa ku giti nkuko bari babyifuzije abandi. Ku gice cya 10 kirangiza nuko umwami Ahasuwerusi akoresha ikoro abo mu gihugu n'abo mu birwa byo mu nyanja nini, bivuga batangira kubakoresha ikoro, batangira gutanga amanuzenya amatakse mu kubwi izina rya Moridekayi. Yesu abaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo yarayo y'uyu munsi. Amen.